ngira ngo murabibonye kabisa byari byishimo cyane misa yayobowe na padiri mukuru wa paruwase ya Mwange Alexandre Gasigwa ngira ngo mwabibonye ko abanyeshuri bari baguwe neza cyane bamerewe neza nyuma y'ibyo rero twahise noneho twinjira muri show twese twinjira muri show ngira ngo mutangiye kureba noneho dore nuko byatangiye tunafatiraho kwanza murebe uko byagenze ashoboye koko bafite imbaraga muza dufashanye twigana umwete nibura twitegura nanone nuko ruyange aho rwose bafite imbaraga n'ubushobozi ariko ubumenyi nuko barakoze